jewe kubera ubuza ugira ngo uri uri ruguru iri ndamubona ishwe nuri uri gufotora ntabwo mubona ishwe ubu rero jewe mumbona nitwa Mayira nkaba mfite n'itsinda ryitwa Mayira tukaba tugiye kubakinira umukino rwose wo munsi mukuru w'ingaruka mwaka n'umuganura ubwo rero ntabatindiye muraza kubonamo umusaza n'ingwa ebyiri zishaje rwose murazibona twazindukiye gusaza mukurikirana umukino ariko se biriya byumba ati byumba ati nabibonye ibijumba yewe hese ubundi ko mfite umwana umwe kandi ariko nawe ararya cyane ararya ararya pe yewe ni igitangaza rero umva reka ngende mbwire umugore dutegure gahunda ubundi ubushize twagiye kwabikora bityo ariko umva sha cyondi karame papa kurinda gutuma sararo kakwana imbaga nawe igira hino mubaze kandi rwose umubyeyi mama wawe arahari yari ari mu rugo mu gikari narengeze ngo ubwo yagiye muri ba bakecuru bari kuganira oya subirayo jyana wica tugereza yewe muka ariko suzana narabi mutama isihonyonyo ishoboye se mpagurutse awe sanasuka umwana wanjye utangwaho se nyine utangwaho genda urushya n'imisi muze aba mukabande naho nahageze mvuye nanone no kurya myumbati ibitoki biranagana nk'ibigiye gutemwa neza neza n'umuka yanjye uturutseyo ahubwo cyo wicara icara ngo ukubite agakuru uruhande bagiye yicara icara si ibyo wicara nyine n'imisoroha soroha da urabose nshobora guhaguruka nk'abandi urahamuze cyo ngaho umva rero cyo mbwira ntabwo uzi twabikora bityo ubushize ko ari we twari kumwe iwe akatwakira muri bya byanyu se ubusabane oya muze ubusabane twagize ubusabane kubera umuganura mu mwaka ushize ubu rero nkubwiye nkurikije ko nta kintu natwe tubuze dukwiriye gutegura umuganura tukawutegurira ahangaha mu rugo iwacu bikora bityo nawe umva sha umva cyondi karame papa hagaruka ibyo pa genda genda umva yego ngira kwabikora bityo umubwirira uti nawe ubutaha ni hano tuzarya ikimasa umutsima ibi ikintu cyose nejeje tuzarya aha bo mbese umukecuru yabyemeye mwabiganiriyeho arangije kasi arangije umukecuru ndakumva muzi rero njyewe ngiye gutumira bikora bityo kugira ngo dutegure umunsi mukuru turye tunywe twishime ubunyambuye muze ubunyambuye nta wankorera kutwa ugeze nk'iki ubunyambuye rwose ntibishoboka dusaje tutaranduranya ariko noneho tujya twashwana pe ubunyambuye iriya myaka ntibishoboka umva muka ndakumva muze ariko ntibishoboka mbambuye barambwiye oya rwose umugore iyo amenyereye inkoni ntayibone
abayumva ari kuribwa mu mubiri hanyuma Repubulika y'u Rwanda sirabemerera kudukubita sinumva ko rwose nta ukidukora ariko Suzana najya naruha koko ureyo ramusaza aranzarananiye nejejo dusaka mu kibo ngo arashaka kudutegeza rubanda aho kwa ba Simon ubushize bari bafite imyaka ibigega bariya bafite n'isambu ako mfite mu kayange keze mu kibo niko ashaka ko mpa rubanda uwa murengwe beredi yananshaje ntawugira ibyo bintu sinabyemera nubwo twanye n'umutware dushaje ntabwo ibyo bintu nabyemera ntibishoboka rwose muzehe muraho neza muraho yego yego ntabahoro iminsi myinshi mwaro yitwa turaho yo niwe wari warabuze yego None wabonetse nabonetse yo bari barabye bya kana kamwe nawe wa kabiri uragiye yego data rero turi yakuntu ngo uze kugera mu rugo sinzi icyo gushakira yambwiye tuze kuza guha ubutumwa bwawe ariko zicyari cyarakubujije eh yavuye kuri umubyeyi wawe umugore yego umukecuru niwe wabuyeho sinzi ahantu yagiye mwana wanjye atunga uruhindagiro ariko waje turakwishimiye yego yego yewe umuhungu wanjye nawe Nese mama Karame mwana wanje Sabiria papa kwera ko ngiye gutumira umusaza wa mfuti ye Ariko nawe urabyemeye ko swafata imyaka kayimena burako ko Yego se ihangane ino dushize natwara tugiye Beredi yana na gushisha no beredi yana na ari gusharbus Gao mana nyagasa aharyango tenze kwisabona umudeko wa nyerabukwe najya nkubona kuko irenesha ndagira ntese bakobwa bakowe biheko bya mama noneho ndagirana iki numva kito tumbirwa ino bitapuriza mu rugo nibiki oze karibuka nyaboneka have have nta harya babitwa bashanzwe umutekano ubu sura wuhunga abanyabigende bite muze abashinzwe umutekano barino witwa ndubundi bo yarahindutse mana ya yarahindutse mana Nibikisuriye koko Ariko mbyara umwana umwe mburo nure bagira Nyagasani mana ya Arasaze se biheko bya mama Nikabutura yarashize se Yakowe Yako abana banje ngo yagiye ngo mu Buraya ariko ndamagara ndewe Kowe Yako yeweko bya mama mwandwa za data ndabigira newe. Ese wowe uranze? Muze. Uraho. Kumbona masa tarara. Uraho muze. Ireba neza ni Suzana. Ntago nahindutse. Nogo saza. Suzana wa. Besa. Yako yo we. Ibintu by'ibicecuru biba bintu. Ndamagara ndemwokanya. Eyo. Ariko ndo cyancaje we.
ufite umwana cyondi mwana wanjye ahantu uri cyondi mwana wanjye dushye nshaje mwana wanjye we cyondi mwana wanjye ariko cyondi ariko bariga bitarangira iyo mu mahanga ubuse ntansaze dore ko abagore twarushye ngo namaze aratsubunda rwambaye muri butari mana we koyo we ariko we panaro ntabwo ikibaho ishati zirashajara ibintu byose byaratumutse iyo eba babiri diyana urwo ngushije we mana nyagasani we komuse ayi we soko ko murugo yo mama yo mama wanje aha niyanda yanda aha mwana wanje niyanda yanda muraho kibondura ho yo cyono hindukira mwana wanje ndese papa bikoko wafite ikihe kibazo mama mwana wanje nawe zombi bwira ari bakire Rohani cyari nk'ubwiriye. Nange ubu asigaye nkubita nsimbize wamubaza wamubaza. Mama fashe kiti. Kaho fashe kibondo cyanjye uranarushye. Bimeze bite? Ibyaswa byo nakamara maza. Ubise nagiye hanze no narutse no. Ibyaswa nakamara maza mwana wanjye. Ndi papa Mwana wanjye nabashaje bagira ibyaba ariko wari bagira. Mwana wanjye reba umuruho naruhiye muri butare ngaho nawe ndeberasko papa rwose adeye agahinda mama dukore iki mwese yabaye iki dore kubera ko imitsi y'amaguru isigaye nandya simbukira kwa kanyandekwe